Muri iyi video tugiye kurebera hamwe uburyo washyiraho teme ifoto iranga quiz cyangwa survey wateguye muri Google Form mu buryo bworoshye cyane. Urinjira muri browser ukoresha ujya kuri internet. Urajya kuri forms.google.com. Iyo wasanze email itari yawe ukanda hano kuri use another account. Urashyiramo email yawe ubundi ukande next. Numara gushyiramo password urakanda next. Duhise tugera kuri forms. Hano mu nguni urahabona ifoto igaragaza email yawe cyangwa se inyuguti itangira email yawe. Niba ubona atari ibyawe hakirike ukore sign out ubundi winjire muri email yawe. Tugiye gushyira teme kuri forms. Ushobora gukanda hano kuri start a new form kwaka kantu kameze nk'agasaraba ugakrea form nshyashya akaba ari ibishyiraho teme. Nk'urugero reka dushyire teme kuri form dusanganwe. Reka dufungure iyi form. Iyi form yacu urabona ko nta foto igira hejuru ariyo twita teme. Kugira ngo dushyireho teme turinjira hano muri customize teme kwaka kamenyetso ka teme kari hejuru. Hano urahabona header. Header ni ifoto ibigaragara hejuru ya form yawe yaba quiz cyangwa se survey uhaye abantu bayibona bari gukora. Kugira ngo dushyireho iyo teme turakanda hano kuri choose image. Urabona ko haje teme zisanzwe zitandukanye aho wabona work and school theme, illustration theme, birthday theme, teme zijyanye n'amatariki y'amavuko. Iyo ubonye teme ijyanye n'ibyo ushaka uyikirikaho. Urabona ko ibaye selected mu yandi mateme. Hanyuma ugakirika hano kuri insert. Urabona ko ka gafoto ka teme kahise kahagira. Aha si naho hari teme kara, naho ushobora guhitamo ibara wifuza. Reka mpitemo ubururu. Hano hasi naho urahabona background kara. Iri ni ibara ushobora guhitamo rikazajya rigaragara inyuma ya fomu yawe kuri kiriya gice cy'inyuma. Ibibazo bikaba biri imbere yaryo. Reka duhitemo nk'aka ngaka. Urabona ko inyuma y'ibibazo hagenda hahindura ibara. Kugaruka kuri fomu yacu urakanda hano kwa kagasaraba. Nuvuga ngo ibyiza iyi teme ikwiye kuba ari teme wahisemo ijyanye neza neza n'ibyo ugiye gukoresha iyi fomu. Ku buryo n'umuntu ufunguye iyo fomu ahita amenya ibijyanye nayo ataranafungura ikibona kari agafoto ko hejuru. Reka twongere dusubire muri customize theme turebe uburyo ki ushobora kuaprodinga teme yawe bwite wikoreye atari izi zisanzwe muri Google Form. Kubera ko Google Form yacu twamaze kuyishyiraho teme urabona ahandi hari choose image, hari image uploaded. Turakanda kuri image uploaded tujye kureba izindi teme twifuza. Ushobora kujya muri upload ukaprodinga teme zawe wikoreye zijyanye n'ibyo ukora. Cyangwa se ukajya muri foto ukareba amafoto wafotoye ukayakuramo teme. Reka duce muri upload tuzamure imwe. Urakanda kuri browse. Muri computer yawe urareba ahantu bika amafoto hanyuma uhitemo teme. Reka njye kuri desktop. Reka nshyireho nk'aka gafoto nakoze turebe. Iyi foto wakoze ari nini uhitamo agace wifuza ko kagaragara. Wamara guhitamo agace wifuza ko kagaragara ugakirika kuri done. Hano rongera uhitemo teme kara kanyigira icyatsi. Wongera uhitemo background kara. Hanyuma uve muri teme ukanda kwa kagakubo. Urabona ko fomu yacu igaragaye neza. Niba ari quiz y'imibare twashyizeho agafoto hejuru kagaragaza ko ari imibare. Mu gihe cyose usoje ibyo wari uri gukora muri fomu zawe ujya hariya mu nguni ahagaragara ifoto ya email yawe cyangwa se inyuguti ibanziriza email yawe ukakirika. Hanyuma ugakirika kuri sign out kugira ngo hatagira umuntu kwinjirira akajya muri fomu zawe akaba yazisiba cyangwa se akazangiza cyangwa se yaba ari n'umunyeshuri akagukopera bitari ngombwa. Ukeneye video zijyanye n'iyi wazisanga hasaha iyi video muri description yayo. Nitwa Jean Claude Nsengiyaremye ndabashimiye.
Komeze mukanda subscribe kugira ngo turusheho gukorana neza.